Ariko mutanga njye n'izina ry'Imana numiwe. Ni koko abo. None se uriya ni murumuna we, ni umwana we, ni iki cye? Ariko uzi ko wasaze heza, ubona atari igisomeze nka se uriya mwana? Uriya ni umwana we, ni cya cyana yabyaye hakurya Ndera, yabyaranye na wa wundi. Ariko mwese nabumvishe kuva mu rugo tugenda muharira ikintu kimwe, mube kuri ari wa mwana yabyaye mu gasozi, akaba ari yabaga hanze y'igihugu. Ntabwo muzi ko yagarutse umusibe ejo? Yewe we, si ibyo ngibyo navuga. Uriya mwana ni uwe do. Tugende ubu ngubu, tugiye kubiga. Ni Wowe ubwa mbere aje mu rugo. Dusubire mu kazi ubu ngubu. Ni ubwa mbere aje mu rugo. Tugiye guhangana. Tugende gake. Tugende. Utajya mu kazi ujya gusebya. Ntabwo musebya, tugende. Nari Ni. Ako kiriya cyana kuniga. Reka tugerageze twere no kwica akazi, tubanze tujye gukorera, tutaza no kongera tukanaburara n'ibindi babiriye. Reka tugende. Mungu wa. Yego papa. Wabonye ukuntu biriya bigabo ari ibisambo. Viye, biriya bibabisi ni danger. Wabonye ukuntu birya? Yo yo yo, uzi ko wagira ni ibyuzukuru bya Ngunda. Noneho rero umva. Wagira Rero ni ivatiri ishaje. Umva, noneho nkubwire rero. Yego. Sibyo? Papa. Inama ngiye kukugira, uri umuhungu wanjye. Ah viye, ndabizi, ntujya unsondeka wallahi. Ni Mbwira. wowe mfite w'imfura, ngomba Aho. kukugira inama. Yego. Inama ngomba kukugira urayizi? Yego viye, ngaho mbwira, bacyita guca bugufi. Reka mbanze ndegeze. Ariko viye nawe wallahi uri danger. Reba ngiki kirugaryo ukuntu uba wagitayemo fresh. Uzi nkijya Viye, uzi ko gutereta. muheruka kera wallahi. Uratwika kabisa. Yewe, ndi umusitari w'umusaza. Viye, ngatangara uwo Umva rero, mbikuraho. umva rero. Yego. Ikintu nshaka kukugira, nabonye ufite impano. Kandi se viye, iyihe mpano rero? Nabonye ufite impano. Impano yihe? Wakwicecekeye ko nshaye ko ngiye kuyikubwa, ko ndimo nisazira. Ariko viye, bwo si bya bindi byawe we wallahi. Ngaho mbwira, nshonesha numve. Ndimo ndatamba. Nshonesha ntari. Nibwiramo, nabonye ufite impano, ariko ndashaka ko uyigira umwuga. Viye, impano imeze gute? Uyigira umwuga ikazakugirira akamaro. Viye, ntushaka njye kwiga za mécanique viye, ko ntabivamo njewe? Oya, mécanique se? Aho rero Mécanique. mbwira wallahi. Njyewe ahantu nahebeye ko ufite impano, nakazanza nijoro nkaranzererana na mama wawe, naranzererana na mama wawe. Viye, userera na mère? Eh. Wallahi nawe ubuji bwawe ni ubwa Ceceka. kera. Ariko se nkubwire, wa nkoko ye, simbimenye. Kandi se? Simbimenye wa nkoko ye, ariko nyuma yaho ngaserera na mama wawe, nkagira ngo nawe wa nkoko ye. Ubwo iyo mpano rero birahurira he no gukokora? Umva se, iyo mpano rero nshaka kumenya, ndagira ngo uyigire umwuga wawe uzagutunga, sibyo? Ukazavamo umuntu w'umugabo. Ni impano rero imeze ite? Ni ugukora mu mifuka. Viye wallahi nawe urarenze. Ariko viye, urebere mu byo niziriya muri Kongo, nize amakarate za mawaki gutya njyewe. Ariko Jewe. nawe. Reba viye, ugura mu telefone iyi nawe ibyo, generali wo muri Al-Qaeda bro. Eh? Generali wo muri Al-Qaeda niwe natsimbuye ino boro viye. Ubu se ntazakurasa? Ah viye, yankura hese? Noneho mba rero. nicomokeye. Hari igihe njya nkureba, nubwo Erega nakubyaye nanjye waribyaye viye. nkagira Nawe kera waribana. Nanjye nkagira ubwoba. Kandi se noneho rero, ubu ushaka ko nguze ino mpano gute? Rero wowe ikintu nshaka, sibyo? Ndakumva. Nshaka impano izamura ikaba ndende. Samuka igenda ikura Nanjye gake. nkazaba ngenda mu modoka nk'abandi. So si wambwiye ko wibye umujene wo muri Al-Qaeda? Hejuru hejuru cyane. Hejuru cyane. So noneho bo uriya ni wa muntu, mbonye umuntu, dore ngo uriya. Yego. Kiriya si kimwe cyagiye Ubu twaririye. ni kare Ibiryo. twariye ibiryo, Kiba gifite ndamwibutsa. amafaranga. Yego. Noneho nabonye ari n'ikiyebe. Umva nkubwire. Si wambwiye ko urenze? Yego. Noneho genda utesitinge uriya muntu, haguruka, agira vuba vuba. Ye, ndaje nkwiyereke, ndaje. Mbega kirezi! Umva bro, waki ntazi numbaza iki? Ikintaze ni nyoko na se. Uyu mu kubona ndi we nyakugongwa n'iminsi. Ariko noneho mwigize ibikisha. Twigira ibiki bro? Man, njye ndije nakurya bufiriti njyewe. Ariko uzi n'ikindi? Igiki, igiki? Mbe nkwemeze. Ese wabonye ibyo mwegerana? Musa, uretse nkwereke buretse. Nkwemeze. Ase, Jya nkwereke. Buretse. Akoze ko mwasaze. Yagutera. Wabonye ibintu mwankorera ruguru. Iminsi yagutwara bubiriti. Na n'ubu Okay, noneho tuza nkubwire. Umva bro, we petit. Reka nkubwire Umva rero, sibyo? petit. Ariko ubu Ariko watuje. wandeka wa mugabo. Okay, noneho reka twiyumve, iki sibyo? kigushuka? Noneho katwiyumve, sibyo? Tubikore se, tubikore. Musa. Tubisoze. Tuzabikora ku cyumweru, ariko none katwiyunge, sibyo? Katwiyunge noneho, sibyo, Musa? Noneho basi reka gatwiyunge nk'umusaza, tuzabisubiremo, sibyo? Musa, ntarebe ariko man, ntarebe tugahuze, man. Gusa aho iwanyu Musa. Ariko Amahoro. umva, Amahoro. Ugabanye ubucucu. Musa, ndakwemera cyane, man. Kandi si waragushuka. Sawa, turi kumwe, Musa. Walahi ndabitsindiye, kamoni 19. Ubundi kambanze ndebe n'ibya ngaha. Harimo amadolari, walahi. Aya ntago nayereka papa, ndagaswaya, ndayatsindiye. Biye turagabura aya ngaya gusa rwose. Rwose. Aya niyo nkwereka nanjye, ayo ndayatsindiye nk'umurara we kabisa. Ndaje viye, ndaje ngutunge, ndaje. Ariko uru rupeti ko noneho rwatinzera? Viye, walahi none viye none do nzagutunga, walahi. Akira. Nazanye n'amadolari none. Aya ni amadolari? Harimo na telefone, ndagaswa. Twagiye bwombo. Ariko man, ngereka nkubwire, cya kijama njyewe ndashaka kumenya ko cyatuyobye, gifite amafaranga. Kandi nanjye nabibonye. Nizere amafaranga yari ayafite rwose, ndabizi pe. Ejo baguhembye mu madolari. Nubwo nabagura ese ariyo akara ya bosi. Aya bosi yambiye bose muzi ngo Saa nayanjye. 1 z'ijoro uwo. Ninde wabibabwiye ubundi ko mfite? Tugurire n'icupa, ibindi Sinari muri bya 7 irimo ndakureba. Sinari uri muri 7 irimo ndakureba, bayaguhera hasi ku ntuza ku ibaraza. Urayafite pe. Dore ukuntu ngiye kubikora, tugende mbagurire. Ntiwumva? Sinabarya mwabireze. Akera ya ubundi niwe wacu, ubundi niwe. Dore ga ese uzi ngo nigeze Atamera nka Tugende. cyagihe wanjyanye ngo ugiye Tugende. kungurira. Tugende wera. Oya, ushobora kuba yasize Ahubwo ngo nkishyure. Dore nkwereke. Ari he? Singaya. Zana turebe utaza Singaho. kuturya, man. Singaho. Ari he? No, nari Se mwana, kwiyishyurira mwana. Iki? Nari Ese kwiyishyurira. ko utangiye gukuramo amajana, mwana? Nari kongera nkishyura nka cyagihe. Amadolari abaye ibice. Oya, were kwivugisha ibyo ngibyo. Oya, ndamuzi burya mbere. Oya, sigaho. Oya, were kwivugisha Cya gihungu ma. Ikihe se, mwana? Gikoze ibiryo byacu. Utambwira ko ari cya kibuna wambwiye, mwambwiye cya gihe. Mbwire, ntabwo myumvise. Cya gihungu cya Kazizi. Cyane. Igihungu kiriya cyana dukubitanye afite ikofi hano. Yabaye nka se. Nizere ko igihungu uri kuvuga atari cyo nekereje. Ni rwa rucucu mbega ibandi we. Kirongeye neza neza. Niba ari inyafurika, niba ari inyamerika. Kiri he? Uratwereka aho kiri, njye ntabwo nabyumva. Tugende. Ewe. Kiri he? Oya, Njye gikorera twereka hanze ahantu ko. kiri. Sinzi mubumbe gikorera aho. Utambwira ko cyasubiranye na se n'ubu bari kumwe. Kinyikora. Hari icyo wambaye, ntabwo twabyumva. N'umwe. Kikwibye iki? Ya madolari ya bosi kirayajyanye, telefone ya taci. Iki? Oya, ibyo wera kubivuga. Sigaranye gatusha. Tugende. Hoya, ninga twajugunyamo hano, twanayihora hasi y'indi y'uruta biriya byose batwaye. Tugende, twereka ahantu, tugende uhatwereke.